cyane sahinaza turashima agakanya muduhaye kuba mwatwakiriye kuri uyu murongo kugira ngo tubashe kuganira ijambo ry'Imana kandi byihumure muri ibi bihe bitoroshye mu byukuri mbere na mbere ndagira ngo mbanze nihanganishe umuryango wa bugufi w'umuvandimwe bukuru ntwari wadukuwemo famiye ye umudamu abana abuzukuru famiye ntwari yose aho bari abavukana nawe kwa banyirarume aho savuka n'abandi bose kini nihanganishe nanone inshuti zose ndetse no muri rusange naho yakomokaga kuba muduhaye uyu mwanya no mugisha reka dufata akanya gato dusenge mbere ko dutangira Uwiteka Mana ikomeye Imana y'imbaraga Imana y'ubuntu turagushima muri uyu mwanya uduhaye kugira ngo tubashe twese hamwe
guhumurizanya. Ijambo ryawe riravuga ngo imibabaro ngo y'igihe gito ntigereranywa n'ubwiza tuzabona. Turagushima ko hari ubwiza buni imbere tuzabona. Turagushima ko ufite umugambi mwiza no mu rupfu no mu bitubaho byose haba hari mu mugambi wawe mwiza. Ubasha gucucuma ibibi byose ukabikuramo ibyiza. Ngawe Mwami Yesu uvugane natwe. Uganire natwe mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Ndagira ngo dusome ijambo hano mu gitabo cy'Abakorinto ba mbere igice ni cya 15 ku murongo wa 53 tugeze kuri 55. Bibiliya iravuga ngo kuko uyu mubiri ubora ukwiriye kuzambikwa kutabora, kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa. Ariko uyubora numara kwambikwa kutabora n'uyupfa ukambikwa kudapfa, nibwo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfuwe umizwe no kunesha. Warupfuwe kunesha kwawe kurihe? Warupfuwe urubori rwawe ruri hehe? Umuvandimwe bukuru Ntwari arasinziriye, yaruhutse imibabaro n'imiruho y'iyisi. Twe abari ku isi nitwe duhangayitse tubabaye, ariko umuvandimwe wacu ari mu gituza cya Abrahamu araruhutse n'umwami, kandi wamubwira kugaruka ntiyabikunda, ahubwo yakwifuza ko natwe tumusanga. Imirimo ye iramuherekeje n'ibikorwa bye kugeza kuri wa munsi twese tuzabasha guhura tukabonana n'abera bose. Rero turamwifuriza iruhukiro ridashira, kandi aho ari Imana muhe kuruhuka neza, ndetse no kutwibuka twebwe abasigaye kugira ngo natwe tuzagire amahirwe yo kuzabana n'umwami. Bukuru Ntwari nk'uko Ernest yabivuze, ntabwo yari umutwari, yari uwa benshi, yari uwa benshi. Imana yamukishije muri famiye y'abatwari kugira ngo avuke, ariko ntabwo yari yaravukiye abatwari, yavukiye abantu bose, ndetse navuga isi yose. Ariko igihe cye cyageze yatashe. Turashimira igihe twabanye, ibyo yakoze aho yaragije kivi cye aruhukiye mu gituza cya Yesu. Biragoye kuvuga ubutumwa, kandi nsabwa guhumuriza umuntu nka Bukuru wari inshuti ya benshi, wari inshuti ya twese. Ntabwo byoroshye, ariko turashima Imana kwidukomeza. Ijambo dusomye hano ni ijambo rivuga ngo uyu mubiri ubora ngo ukwiriye kuzambikwa kutabora. Aha ndagira ngo tubanze turebe fragilite y'umubiri. Umubiri wose ni fragile. Umuntu wese uri mu mubiri,
umuntu wese uri mu mubiri umubiri ntambara gufite ari abarya neza ari abarya nabi ari abatunzi ari abakene ari abafite uruhu rwera ari abafite uruhu rwirabura ari abakomeye kuri iyi si ari aboroheje ari abize ari abaswa ari abaminuje cyane n'abagitangira ari abari muri Amerika n'abari muri Afurika twese umubiri uzabora uyu mubiri nuwo kubora umubiri w'umuntu wese urimo umwenda wo kuzabora umuntu wese uri ku isi umubiri we uzabora Bibiliya yavuze ngo kuko uyu mubiri ubora nibigaragaza ko uyu mubiri uko twawuswanya uko twawugaburira twawambika twawitaho twawujyana mu masalo twawujyana mu makosmetika ahantu ba ahantu hose hose bawufata neza amaherezo yawo ni ukubora yewe n'abarya bakora umubiri bakawambika bakawushushanya bakongera kubaga bakawusana nabo wabo uzabora donc ni randevu umubiri wose ufite umuntu wese wabzawe n'umugore umuntu wese waremwe n'Imana mu gitaka umubiri uzabura ariko bibiri iravuze ngo hari igihe kimwe uyu mubiri uzambikwa kutabora hari igihe kimwe uzava muri izi ntege nke uyu mubiri ukava mu gisuzuguriro cyawo ukambara kutabora icyo gihe ni ryari ni igihe urupfu rutazaba rugifite imbaraga kuri wo urupfu ruzakomanga kuri uwo mubiri rwibeshye ngo ni wa wundi wa mubiri wa kera noneho rusange muri uwo mubiri harimo ubugingo butabora harimo ubugingo butabora uyu mubiri ufite nanone amasezerano kumunsi umwe uzambara undi mubiri utabora ari wo mubiri w'ubwiza Yesu ni urugero rwiza kuri babandi bamukurikira yerekanye uko umubiri umera uyu mubiri wa Yesu hari igitondo kimwe hari umugoroba umwe wamanutse uja mbumva ni nka bukuru umubiri we uri buruhukire mu gitaka niko n'uwa Yesu nawo waruhukiye mu gitaka Yesu yagiye akiri muto yarafite imyaka 33 bukuru nawe agiye akiri muto agiye kare cyane agiye kare na Yesu nawe nuko umubiri barawujyana bawushira mu mva umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo habaye umunsi ngo aruhukira mu mva ngo harindwa n'abamarayika habaye umunsi aruhukira mu mva harindwa n'abamarayika niko bimeze kuri mwene data bukuru ntware hagiye kuba umunsi uyu mubiri ubora ugiye kuruhukira mu mva ariko bibiliya nanone iratubwira ngo uyu mubiri ubora ngo umunsi umwe uzambikwa kutabora igitero cy'iyo ndirimbo kandi gikurikira kikavuga ngo habaye umunsi ngo Satani aratsindwa ngo ntiyaheza Yesu mu gituro haleluya habaye umunsi Satani aratsindwa ntiyaheza Yesu mu gituro
hazaba umunsi nano bukuru ntwari atazahera mu gituro azavamo. Uyu munsi ni umunyentege nke, umubiri urabora, umubiri ugiye mu gitaka, umubiri urategereza, ariko hazaba umunsi uyu mubiri uzambikwa kutabura ngo, kandi uyu mubiri ukwiriye kuzambikwa kudapfa. Niko bibiri ivuga, uyu mubiri uzagera igihe wambikwe kudapfa. Urupfu niruza rusange urimo ubumara bwo kudapfa, urimo ubugingo buhoraho, urimo kubaho igihe cyose. Ibyo bizabaho kandi turabizi, turabitegereje. Yesu ni urugero rwiza nk'uko nabivuze. Yagize iminsi itatu, ibiri, ku munsi wa gatatu ntiyagumamo, we arazuka. Azutse atwereka rero diferanse y'umubiri wa mbere n'umubiri wa nyuma. Umubiri wa mbere wari umeze gute? Yesu yashoboraga kubera hamwe icyarimwe, ntiyashoboraga kubera hamwe icyarimwe. Mumbabarire, niba Yesu arabwirizaga ubutumwa bwiza ari Yerusalemu, ntabwo yagombaga kwisanga kandi ari Galilaya, cyangwa se ngo bamusange i Nazareti, cyangwa ngo Yesu yisange ari Kana y'i Galilaya. Oya, yabaga ari Kana akaba ari Kana, yahaguruka akajya Kaperinawumu akaba ari Kaperinawumu, yahaguruka akajya i Yerusalemu akaba ari Yerusalemu. Kubera ko uyu mubiri ijambo rya mbere ugira limitasiyo, ugira kugarukira. Uyu mubiri ugira ibyo ushoboye n'ibyo udashoboye. Ariko umubiri wundi Yesu yazukanye nyuma y'iminsi itatu, yazukanye umubiri abigishwa bari bifungiranye mu nzu, bagiye kubona ntawukiguye, ntawakomanze, basanga Yesu ahagaze hagati muri bo. Yesu ahagaze hagati muri bo, baratangara. Muri uwo mwanya abandi bari mu nzira bajya i Emausi nabo baramubona agendana nabo. Muri uwo mwanya abandi bari i Galilaya bagiye kuroba baramubona ari kumwe nabo. Yesu yari afite umubiri ubera hose icyarimwe. Uwo ni wo mubiri utazapfa, uwo ni umubiri utazabora. Uyu mwanya umubiri w'umuvandimwe uraryamye, utegereje uwo mubiri wundi, utegereje uwo mubiri w'ubwiza. Nanone imibiri yose y'abasinziriye izongera kugira undi mubiri utabora. Bamwe bazazukira ubugingo buhoraho, niko bibiri ivuga mu gitabo cya Daniyeli 12, ngo abandi bazukire isoni z'iteka ryose. Ariko bose icyo bazaba bahuriyeho ni umubiri w'ubundi w'iyindi sura, umubiri udahangarwa n'urupfu, umubiri udapfa. Niyo mpamvu bibiri ivuga umuriro uzatwika abanyabyaha urababaje cyane, kuko umubiri ntuzabatwika ngo bashe bapfe. Bazaba bambaye umubiri udapfa, umubiri gusa bazaba bafite n'uwo kubababaza, umuriro uzabababaza ariko ntibazapfa, kuko ntawufa kabiri. Iyo upfuye uzuka n'undi mubiri, kuniko bizaba bimeze. Ngo ariko ngo uyu mubiri ubora numara kwambikwa kutabora, n'uyupfa ukambikwa kudapfa. Ngo niyo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe no kunesha. Hari ukunesha kuriho, hari ukunesha kuriho. Kunesha ibikomeye by'isi, kunesha umwanzi w'isi, kunesha icyaha, kunesha umuvumo w'icyaha,
kunesha imbaraga z'icyaha, kunesha ubukana bw'icyaha. Tuzabugira nitumara kwambara uyu mubiri utabora. Shima Yesu. Kubera ko uyu mubiri ucyambaye guhangarwa n'urupfu, hari ibintu uyu mubiri ugira. Ijambo rya mbere, udutera ubwoba. Iyo umuntu yambaye uyu mubiri agira ubwoba. Ubwoba agira ni ubwoba bw'urupfu. Uzafata umwana mutoya umuterere hejuru, ntazi gupfa icyo bivuga, ariko ahinda umushyitsi, kuko umubiri uramubwira ngo nibandekura ndapfa. Uyu mubiri, ijambo rya mbere, dutera ubwoba. Kandi ubwoba tugira si ubwoba bw'ibidukanga, n'ubwoba bw'ibitwica. Rero uyu mubiri uzana ubwoba. Icya kabiri, uyu mubiri utinya urupfu. Ubwoba bw'urupfu, ni ukuvuga ngo urupfu niwe mwanzi ukomeye uyu mubiri ugira. Rero ikintu cyose cyatuma umuntu adapfa yagitangira amafaranga. Niyo mpamvu iyo abantu barwaye tujya kwivuza tugatanga amafaranga. Niyo mpamvu iyo umuntu akubwiye ngo ndakwica, umutakira bati mbabarira tunyice. Niyo mpamvu iyo umuntu ari mu modoka yiziri ku mukandara kugira ngo naramuka agize impanuka umukandara umurengere. Niyo mpamvu abantu biga kurwana kugira ngo igihe agiriwe nabi yirwaneho. Niyo mpamvu abantu bajya guhinga no guhaha kugira ngo barye badapfa. Niyo mpamvu abantu bohereza abana babo ku mashuri kugira ngo bajye kwiga, ejo bazavemo abagabo bazarwanya inzara, inzara itazabageza ku rupfu. Umuntu wese abashe kubona amafaranga yatuma abaho yayatanga. Kuko terorizme y'urupfu ni nini cyane ku buzima, ku mukuru y'umubiri. Rero bituma abantu bagendera mu bwoba igihe kinini. Ariko Yesu amaze kuza, arapfa, arazuka, yademistifiye, yahinduye mite urupfu, yademistifiye, yakuyeho mite y'urupfu, yabaringa y'urupfu Yesu yayikuyeho. Noneho abizeye Yesu, abazi Yesu, ntibaba bagitinya urupfu, ahubwo batinya Imana, ahubwo bubaha Imana. Urupfu barubona nka passage, inzira tugomba gucamo tugahura n'Imana. Dore rero aho urupfu rwishukira, aho rwibeshyera. Ijambo rya mbere, urupfu nago rugira limite za. Iyo rumaze kwica umuntu ruba rutakaje imbaraga zayo, kuko ntirwakongera kumwica ubwa kabiri. Icya kabiri, urupfu nanone iyo rumaze kwinjira mu muntu agapfa, rusanga ahubwo rwamuhaye amahirwe yo kugira ngo rumugeze ahandi handi atazongera gupfa n'umunsi n'umwe. Niko bimeze. Urupfu. Bibiliya iravuga ngo rurabizi ko ruzamirwa no kunesha. Uko kunesha tugukura muri Yesu Kristo, niwe warunesheje, kandi aduha imbaraga zo kurunesha. Yaduhaye imbaraga zo kunesha. Yesu ashima cyane. Yaduhaye imbaraga zo kurunesha. Rurabizi ko hari ubutsinzi. Rurabizi. Urupfu rurabizi. Urupfu rurabizi. Ruzi ko hari izindi mbaraga zirurenze. Urupfu rero, ndibuka bahamagaza Petero na Yohana bamaze gukiza wa muntu wari ku irembo ryitwa Ryiza, yaragize imyaka 40 aremaye. Bamukozeho wa muntu arahaguruka, i Yerusalemu hose haranyeganyega. Abantu bose bagenda birukanka basanga abigishwa intumwa za Yesu, bababwira ati turashaka kuba mu idini ryanyu. None abafarisayo barabazaje bati ariko ko twishe Yesu tuzi ngo bizarangira, none ababo bivuye hehe, ibi ni ibiki, turabigenza gute? Noneho
bamwe muri bo nabandi batangira kwibaza ariko ko tubona irizina rya Yesu rikomeye cyane kuruta n'igihe yari akiriho. Icyo nicyo urupfu rutari rwarateganyije. Ntirwari rwarateganyije ko nyuma ya Yesu umwuka wa Yesu uzakorera mu ntumaze. Nyuma ya Yesu ukunesha kundi kuzaza. Nyuma ya Yesu hazamuvugira abagabo bafite bakomeye buzuye umwuka wera batacyuzuye imbaraga z'ubwo. Kuko Yesu atarapfa ba Petero bari bafite ubwo. Ariko Yesu amaze kuzuka ba Petero buzura umwuka w'imbaraga. Urupfu rero rwatumye abantu bibaza bati bamwe baravuga ngo iyo tumureka ariko noneho byakomeye kuruta mbere. Iyo niwe deba yari mu basadukayo nako yari mu bafarisayo n'abanyarukiko lesenedre bari abanyarukiko bagerageza kwibaza ngo ariko se twakoze iki ko tubona noneho Yesu ya sekte ya Nazareti niko bayitaga ya sekte ya Nazareti ko yakomeye kuruta nyirayo akiriho ko yakomeye cyane yagize imbaraga kuruta nyirayo akiriho. Yesu rero yaje kudemistifia kwerekana ko urupfu rutagira imbaraga urupfu rutagira ububasha ahubwo urupfu ari continuité ruduha amahirwe yo gukomeza tugakomeza tukagera mu bundi bwiza buri imbere. Habaho kunesha. Igihe cyose iyo urupfu ruhabaye rujyanye umuntu rumera nk'imbuto. Imbuto urayifata ukayita mu gitaka ukavuga ati wa mbuto we uzaborereyo wayikuye ku kigori ikigori ugakuramo akabuto kamwe warangiza ugata mu gitaka bati wa mbuto we ndagutabye. Wowe ukibwira ko ya mbuto wayihimye ariko imbuto siko bigendayo. Imbuto irakubwira ngo ungiriye neza umpaye amahirwe yo kugira ngo wavuke imbuto nyinshi. Noneho ya mbuto ikajya kuvamo igiti kinini gifite imbuto hose hirya no hino wayitabye ari imwe. Noneho ya mbuto ivamo ibaze ikigori gishobora kuba kiriho indete nka 300 kijana 500 kandi ari akabuto kamwe washyize mu gitaka. Niko Yesu yatubwiye ni nako Paulo yanditse ngo wamupfuye ngo genda ngo wigire ngo kumbuto ngo se ngo itegeko ry'isi ntiribemeza ko iyi mbuto ngo iguye mu butaka ngo ibyaranyishi ngo niko n'umubiri w'umuntu ngo umushiramo ari umwe ngo akavukamo ari umunyacyubahiro. Yesu rero gupfa kwe havuyemo abagabo 12 buke yavamo abantu 120 mu cyumba cyo hejuru buke yakizwa abantu 3000 none uyu munsi Yesu afite miliyari zirenga enye z'abitwa izina rye miliyari 4 billion z'abantu bambitwa izina rye ngo Kristo aba Kristo kandi iyo akomeza kubaho wenyine Yesu ntaba yaravuyemo abo bose tuvuga. Ariko rero urupfu icyiza cyarwo kandi twarushimira nuko haza umwuka wa nyira umwuka wa Yesu Kristo waje mu bigishwa yarabwiye ngo ndagiye kugira ngo umwuka data azohereza umwuka wanjye azaba muri mwebwe. Icyo gihe twasanze Paulo Petero ari Yerusalemu Paulo arazamuka ajya Antiyokiya Barnabas ajya Ikupuro Mariko ajya mu Buhinde Matayo Matias ajya muri Etiyopiya. Urumva ko bahise bakwira bose bafite umwuka umwe wa Yesu bose bicaye mu mwuka umwe wa Yesu ubutumwa baragenda. Alexandre mwene Simon umunyakurene umwe wikoreye umusaraba wa Yesu yisanga ari mu Bwongereza Rufo yari i Roma bariya bose ubutumwa buragenda mu kinyejana cya mbere nakose kinyejana cya mbere mumbabarire kugeza itorero ritangiye gukomera muri Afrika
inkone iragendeje muri Ethiopia izana wa mwuka wa Yesu ahuye na Filipo igaza. Iyo umuntu afuye umwuka ibitekerezo inzozi iyerekwa yarafite ribwira amahirwe yo gukwira hose. Niyo mpamvu rupfu rwaneshejwe ngo warupfuwe ngumizwe no kunesha. Rwaneshejwe niki? Rwaneshejwe nuko iyo umubiri ukiri umubiri ntugaragaza ibyo ukuri biwurimo, ariko iyo umaze gupfa niho ugaragaza ibiwurimo. Muribuka umugore wamenye amavuta umukondo w'indatira, umukondo yari afite amavuta meza parfait, amena umukondo wa ngo arangije asuka ya parfait kuri Yesu. Bibiliya iravuga ngo akimena umukondo wa rya cupa yari afite ngo impumure y'amavuta ngo iratama ngo ikwira hose, ariko ya mavuta atara umukondo utaramenwa yarabikiye ahantu yari muri konteneri, ariko umunsi yamenetse ya mavuta yagiye hose ngo abantu bumve impumu baravuga ati aya mavuta ko ahumura neza yari nahoga yahawe amahirwe yo kugaragara. Gupfa urupfu ruduha igihe cyose amahirwe yo kugaragaza umwuka inzozi iyerekwa zari bituri. Urupfu rumizwe no kunesha. Komeza avuga ngo warupfuwe kunesha kwawe kuri hehe rero? Warupfuwe urubori rwawe ruri. Umunsi umwe umugabo yatwaye imodoka yari afite umwana we mutoya wicaye inyuma mu modoka. Se none atwara imodoka aragenda n'imodoka aragenda, ageze imbere arebeye muri retroviseri imwe y'imbere abona umwana inyuma ko ararwana cyane ari mu ntambara nyinshi. Naho umwana yari arwana n'uruyuki, hari uruyuki rwari rwinjiye mu modoka. Arangije se aparika imodoka acunga rwa ruyuki ararufata aho yari mu modoka. Amaze gufata uruyuki ruramukoma ruramurya rumuriye se ararurekura, arurekuye uruyuki ruragenda. Hanyuma se akuramo urubori uruyuki rwasizemo ararushikuza, amaze kurushikuza ararujugunya, amaze kurujugunya yongera yatsa imodoka aragenda. Uruyuki rwamukomye rwamuriye. Nuko ageze imbere arebye kandi muri computer muri retroviseur mukiyo abona nanone umwana ko ararwana n'uruyuki na rwa ruyuki. Umwana ararwana. Noneho se arongera araparika abwira umwana we, arambwira ngo mwana wanjye ngo ntiwongere kurwana n'ubwo ruyuki, ntiwongere kurwana na ese kubera iki papa? Aramubwira ngo urabona harwa nkomye rugira urubori rumwe gusa, rugira imbaraga imwe gusa, imbaraga zayo zari mu rubori kandi rwandiye narushikuje ndukuramo. Ruri yuri mubona si uruyuki n'umuyugiri, ntirugifite urubori rwakwituraho rwakuryamaho, ntirugifite imbaraga. Rero humura tiwongere kugira ikibazo n'ubwo ruyuki, nirukuzaho ureke rugukoreho, ubu muraba inshuti muraba friend, ntirugifite imbaraga kuko imbaraga zayo zaneshejwe. Yesu ashingwe cyane. Uko niko bimeze natwe. Yesu
yakubiswe n'urubori rw'urupfu. Bibiliya iravuga ngo ntirwabashije kumugumisha ikuzimu, ngo imbaraga z'ikuzimu n'urupfu ntizamuboheyeyo, ngo ahubwo data yaramuzuye, ngo anyaga Satani urufunguzo rw'ikuzimu n'urupfu, nigo rwa rubori. Ufite urubori rw'urupfu ni Yesu. Rero uru rupfu ntirudutera ubwoba, ntirukigira urubore, ahubwo urupfu rwahindutse irembo rituganisha aheza, ngo imibabaro ya none ntigereranywa n'ubwiza tuzabona. Imibabaro ya none ntigereranywa n'ibiri hari imbere. Imibabaro ya none ntigereranywa n'ibitangaza biri imbere. Imibabaro ya none ntigereranywa n'ubwiza tuzabikwa bene Data. Haleluya. Ndabasaba ngo mukomere, ntimucike intege muri ibi bihe turimo byo kubura umuvandimwe wacu yagiye, ariko urupfu rwamubereye irembo rimugeza mu bwami, kandi natwe dusigaye ntituzatinya urupfu. No, ntituzatinya urupfu, kuko twamenye ko Yesu yarwambuye urubobo. Umuntu kuva mu mubiri si ukuva mu bugingo. Umuntu kuva mu mubiri si ukuva mu nzozi, si ukuva mu nzozi. Oya, Yesu yaragiye, ariko inzozi iyerekwa yasigiye abigishwa ngo mujye i Yerusalemu mutegereze umwuka wanjye azagaruka abayobore, abakoreshe, abageze kure. Muryango, wadusize mu mubiri ariko tukaba turi kumwe mu mwuka, ari wo muryango wa mwene Data wigendeye bukuru. Nimuhumure, urupfu n'ubusa. Paul yarabivuze ngo kubaho ni inyungu no gupfa ni inyungu. Mbayeho navuga ubutumwa, nabwiriza abantu, mpfuye nasanga umwami Yesu. Doke twebwe abana b'Imana bakijijwe nta gihombo tugira. Iyo dupfuye dusanga Yesu, iyo turiho dukomezanya iyerekwa yaduhaye. Nukuvuga ko nta gihombo kiriho pe, nta gihombo dufite, kuko turi muri Yesu Kristo. Ubu twegereye umwami iyo turi iwabo w'umwuka, ariko iyo tucyambaye umubiri tuba turi kure cyane y'umwami. Muvandimwe wacu yegereye umwami Yesu, ari kumwe nawe, araruhutse, aranezerewe. Gusa ikibazo ni twebwe benshi twaba tugisigaye kuri iyi si y'umuruho, kandi ntitunakizwe nyine ngo tumenye umwami Yesu. Kaba nasaba ko kugenda kwa bukuru buri muntu wese yibaze batese, mfitanye ubusabane bumeze gute n'Imana? Mfitanye ubusabane bumeze gute na Yesu Kristo? Kandi n'umuryango mbabwira ngo mukomere, mwihangane, mwihangane, kuko tuzanesha, kuko tuzava muri uyu mubiri. Turifuza kwambikwa inzu yacu, kuko ndangirije hamwe Abakorinto ba 2:5 rimwe kugeza kuri 5 ngo tuzi yuko niba inzu y'ingando yacu yo mu isi izasenywa, dufite inyubako ituruka ku Mana. Ingando ni uyu mubiri, inyubako ni undi mubiri. Ngo inzu itubatswe n'intoki kandi itazashira yo mu ijuru, iyo ni inzu tuzambara twese, kuko ngo tunihira muri iyi ngando twifuza kwambikwa inzu yacu izava mu ijuru. Twese turifuza kuzajya mu ijuru, kuko ubwenegihugu bwacu ni mu ijuru. Ngo bene Data tuva mu ijuru, ngo kugira ngo tuyambare tutazasangwa twambaye ubusa. Ngo kuko twebwe abari muri iyi ngando tuniha turemerewe, ngo icyakora si uko tudashaka kuyamburwa, ngo ahubwo nuko dushaka kwambikwa ya nzu yindi, ngo igipfa kimirwe n'ubugingo. Igipfa kimirwe n'ubugingo, hari undi mubiri tuzambara kugira ngo igipfa kimirwe n'ubugingo. Ngo Imana niyo yaturemye iyo ngiyo, ndetse yayiduhereye umwuka ho ingwate. Donc urumva ko twahawe umwuka wera
kugira ngo atwemeze ko hari undi mubiri umubiri tuzambikwa muri cyo gituma dukomera umutima iteka ku murongo wa gatandatu ngo kandi tukamenya yuko iyo turi iwacu mu mubiri tuba dutuye kure y'umwami wacu igihe cyose twambaye umubiri turi kure y'umwami ariko iyo tuwambuwe tuba hafi y'umwami ngo kuko tuba tugenda tuyoborwa no kwizera tutayoborwa n'ibyo tureba ndabasabira ngo tugendere mu kwizera amaso yacu arebe kure kwizera kwacu kurebe kure ngiye gusenga sengera umuryango umukomere muhumure bukuru ni muzima bukorari mu bwami bw'Imana natwe tuzamusangayo kandi uyu mwanya arimo arabibona ibi byose turimo dukora bukura arabibona arabona akagahinda arabona yamarira gusa nyine ntashobora kutubwira ngo mwihangane ndi muzima ariko arabibona mbere yuko umuntu igihe cyose iyo umuntu amaze kuva muri uyu mubiri yambikwa umubiri ubona byose ureba byose ureba byose aratubona ahubwo arifuza ko natwe twamusanga hari kuruta we kugaruka aho turi rero nimukomere Imana yabanye namwe izakomeza ibana namwe icyo bukuru yaramariye umuryango Imana igiye guhaguruka rero ibese w'imfuzi ibese w'umupfakazi izabikora ngiye gukora isengesho sabira umuryango sabira na buri wese ndetse n'umuntu wese ushaka kwikiranura n'Imana nawe tureke wikiranure n'Imana kuko uyu mwanya dusanzwe Uwiteka Mana ikomeye turagushima kugira neza turagushima kuhambaye kandi turagushima kuri muzima turakwereka mwami umuryango wasizwe na nyakwigendera bukuru ntwari turamushize mu biganza byawe kugira ngo uwo muryango tushize mu biganza byawe kugira ngo ukomeze uhaguruke ubese w'izo mpfubyi zasigaye ubese umupfakazi ubese wa famiye ye hafi ya kure mana uhaguruke kibazabura icyo barya icyo banywa kibazabura uko babaho kandi ubamare agahinda ubamare umubabaro ubereke ko urupfu rutakidufiteho ubutabi rutakidufiteho ububasha warunesheje kuko urupfu rwamizwe n'ubugingo dufite ubugingo nicyo gisubizo cy'urupfu kuba tugufite Yesu twahawe ubugingo buhoraho ndasabira buri muntu wese uri mu kurikira iyo mwanya mu izina ryawe Yesu Kristo ngo muhe kwikiranura nawe amenye ko randevu y'uyu mubiri ari urupfu ariko nanone hari indi randevu iri hakujya y'urupfu n'ubugingo buhoraho kubakwizeye bakwizere bakumenye bamenye ko uri umwami ndabasabira mwami gukizwa no kukumenya kuva mu ntege nke no gukomeza bakubaha aho bacya hose uyu mubiri urananirana akabwo tugorana nawe utugora ndetse n'ibyitsi bikatugora ariko ndasaba ngo uduhe imbaraga zo kunesha ibyaha n'ibigeragezo umugisha mwami watuyoboye muri gahunda umugisha barimo bakurikira bose umugisha mwami n'ibindi bikurikira byose turizera gukomeza kutugirira neza mu izina rya Yesu amen amen Imana ibaho umugisha kandi Imana ibagirie neza
bwakiye ubwoko bwari bugiye kurimbuka burongera ubaho burongera ubaho abari gupfa barongera babaho abari gushira barororoka abari basigaye bongera kubaho ndawagira ijambo rya nyuma